imbaraga tusomye zigende zibagereho bambara imbaraga nshya babona imbaraga nshya bambare sebra urakoze mana ndagushimiye uri imana igira neza nasengeraga buri wese nuwaduha ibyifuzo nutarabe duha wowe wese umugirire neza ndagushimiye kuko turi imbere yawe kandi tuzagaruka imbere yawe tugushima wari wese tuzumba ubuhamya bwe bw'ibyo wakoze urakoze mu izina ryawe Yesu Kristo amen, amen. Anjuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu nkuko mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana umukozi w'Imana n'ubu murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana nyine n'umukozi w'Imana mumaze kumenyera cyane ku Iyobokamana TV ugenda kandi ubahesha umugisha mu buryo bwinshi butandukanye n'ukuri Imana imuhereza umugisha cyane mbere wenda yuko tuza wenda tuvugana cyangwa tuganira nawe akora n'ibikindi twamuhamagariye cyangwa nk'umuhamagaro we ukuri reka mbanze rwose mushimire karo Imana igumugisha Nakoze cyane. Urabizi ko ivuga butumwa ukora rifasha abantu benshi. Ni benshi cyane. Ubacuzi murakomeje. Turashima Imana. Bitangaza biri gukoreka. Imana iri gukora ibikomeye. Irimo irabwira abantu ngo babe maso bezwe kandi bavuga ukuri. Uko kubari ku mutima uko Imana yabibategetse. Kandi koko ni ukuri muri iyi minsi ukuri kurabuze mu bantu. Ukuri kurabuze abenshi turakora Imana dushaka indamu ndetse n'ibindi bigatuma tugoreka ijambo ry'Imana kugira ngo nyine abantu bibonere amafaranga n'ikindi ariko buriya wenda tuvuze kwa kuri ako kantu mbere yuko nza nguhereza mikorofone ngo tubwirize ijambo ry'Imana buriya ubona hari umuntu uderutse kuganira arambwira ngo kukinga Imana ya kera ngo yari inyamahane cyane ngo iyo bikaba yaradohoye ndavuga ibyo bintu bikora hehe ati kera ngo iyo umuntu yajyaga nko gusenga ari umunyabyaha afite ibyaha ngo abanyempano baramwibasira ganga Imana ukabona ngo yafushye ngo ikamwibasira ngo ariko ubu ngubu ngo abantu barikorera ibyaha ngo bakabivanga no gukora umurimo w'Imana bakabwiriza bakagira ute ngo ukabonera bihoreye ntacyo yitaye buriya nkawe umuvuga butumwa wenda ubimazemo n'igihe umuntu wamusubiza gutyo ubufite imitekerereza nk'iyo ngiyo dore ko ngiye bimwe abimbaza nkabyihunza abani nzabibaza abakozi b'Imana naho ngiyewe ngiye kugusubiza nshobora kugusubiza nk'umunyamakuru ya no kuvuga ngo murakoze impamvu Imana ya kera nta mana ya kera nta niyubu ya impamvu no kuvuga ngo ibihe biratandukanye mu gihe cyashize usanga amatorero menshi duhere ku kantu wenda niko mbanje urasanga insengero nyinshi cyangwa amatorero menshi bari gufata umwanya basengera ibihe bya mbere basengera urukundo rwa mbere basengera amavugabutumwa ya mbere ugasanga ni ibintu buri wese mbega ari akumbuye ibihe bya kera ya kera impamvu twa ngo abakozi b'Imana isi ntiyari yaba ntiyari yagira iterambere rikomeye kuko iterambere uno munsi turimo ni iterambere uwo ari we wese abona kumva araryifuje icyo gihe impamvu wasangaga abahanuzi twicara mu rusengero iwacu ugasanga niba tuve mu rusengero tugiye twahoraga fi Imana niba hataba amateraniro hataba amasengesho ugasanga turi mu buvumo turasenga ariko nyakuri tutazi iterambere ariko uyu munsi impamvu twebwe abari bahawe impano zikomeye zo kurondora wasangaga ducisha abantu madirishya kubera ibyaha abantu bakihana ugasanga umunyabyaha atinye kwinjira akaza ariko avuga ati Imana irandondora ariko ubu none nyine impamvu nabo barozi n'ikibaza nuko ngo jyewe nimba ashaka hiti kumenyekana ubundi ibyo byose biri guturuka mu kumenyekana nkavuga ibyiza by'amahoro kugira ngo ahurure abantu mbega ntataba gukomeretsa icyaha kuko ubu ntiyo umukomerekeje icyaha ukavuga icyaha cye muri ino minsi turi kubyita gusebanya ukumva ngo nimo umuntu yasambanye akihanishwa ubusambanyi ngo uramusebeje ariko Imana sinzi ntabwo ari Imana yahindutse ahubwo twicyubahiro dukeneye nicyo kiri gutuma agakiza zakarapiraswa ariko ngo mbona Imana itazakomeza kwihanganira abantu mbega nge ntabwo wenda nka gatoya iwacu sintaka icyumba ya do uko gena hamagawe ngo nibyo byose bitangaza bijya gukoreka
abo basambanye barabanza bakihana abanwe b'inzoga bakihana nje ntago kuko numva kugoreka ijambo sinzabishobora eh no kwango rera abo bose baragoreka ugasanga imana itanze visa imana itanze amavuta imana itanze kujyanye mu mahanga iguha amaperime iguha amasenyamari byo byose ugasanga ni ibintu bizarangira mwese bo niyo mpamvu ninda byose ninda uvuze byabyo ibya visa nibiki nibuka ari ubuntu karimo tuganira mu minsi yashize ariko umwe ngugiye mu cyaro ahantu atari ikigali ukabaza amasezerano bafite abenshi na majorite yabo bafite amasezerano ngo kuzatura ikigali noneho wabaza abanyakigali nabo amasezerano menshi bafite ngo nayo kujya hanze noneho kibaza se tuzasigara gute niba abanyacyaro bazaza ikigali abo abanyakigali bakimukira hanze kubera yuko amasezerano atangirwa ikigali nayo kujya hanze nabo bavuye mu cyaro nabo bakazagera igihe bakajya hanze ukibaza u Rwanda ruzasigaramo abandi mu by'ukuri iyo ni imyumvire kandi ni imyumvire murema Mbega ayo namaranga mutima twakunze se kuvuga ngo byanze bikunze Imana iraguha impano yaguha impano ukumva nibwo bucuruzi bundi ni nabwo bucuruzi uno munsi buriho abantu ndashimira abantu bamaze barimo baranyohereza amafoto y'abakozi tuziranye turaziranye bayoboye ibyumba nkanjye n'amatorero kuvuga ngo banyohereje amafoto yabantu mbega umuntu niba agiye gusengera undi ngo hariho baherutse kwaka amadolari 370 ngo ayo madolari nyine ngo nayamuhe ngo amubwire ngo ikimana imuvuzeho vuga ngo amwoherereza 450 akiyamuha undi aramubwira ati ntabwo bihagije ati kujya ngo nkubwire ikimana ikuvuzeho shyiraho nayo arasigaye to ni ikintu mbega nuko ngo abo bantu kandi uwo muntu ni umuntu osa naho yarabe mu mwitorero rya DPR bega rekane igiri wacu ni umuntu wasaga nakomeye ayoboraga icyumba cyari kimaze gusa naho kizaba cyakuru bari nyuma y'itorero kubwa ikindi cyaharunaka cy'ubusambanya yaguyemo twango rero iyo urebye ibyo bintu ukareba niyo mpamvu usanga badushushanije mu mafaranga burajya gusengera umuntu ati ura ni umuteka mitwe kuko bahuye n'imbega ni iteka mitwe ryaje mu itorero niri hahandi Yesu yavuze ngo hari abantu bazinje binjiye ariko badaciye buriri nkiki ntabwo banyuze mu irembo kandi ni ukuri Karo wenda nta urumva kuyoboka Imana TV ntabwo ari ahantu tuza kuvuga amazina y'abantu ariko uwo muntu uvuze nge ndamuzi namumenye nanjye amaze kumurigerwa n'abantu benshi cyane bo hanze kubyirirwa babeshya bamwe ngara bafatira amasengesho ibiki abandi ngara bahanura ruka banje kubaca amafaranga nyamara mu by'ukuri wagaruka no kumbutoze hano ugasanga azo kuko mugani wawe nkuko bivuga ari nyuma y'itorero baramuhagaritse kugeza ubu ngubu nuko ntaba nshaka wenda kuvuga ibintu byose dore ko ariko vraiment njye mise mumenya nyene kuko nanjye muregerwa n'abantu benshi ariko Imana ijye dutabara inatabara abakozi bayo wenda reka tuve kuri iki kiciro dore twavuga ibintu byinshi abakunzi biyoboka Imana TV uyu ni ka Evangeliste Carlos ni wa wundi uyobora cya cyumba kitwa abacuzi kibamwe abanyamasengesho bakomeye kibamwe abakozi b'Imana mukanye twarimo dufata ubuhamya bw'umukobwa wa she ari umudayimoni cyangwa akoreshwa na Satani ariko ubu ngubu Imana ikaba yaramwamukijije akaba ubu ari umukozi wayo ugabura ibyayo no kuri Karo ni ibintu byiza mu mwarakoze umurimo ukomeye Imana yo mu ijuru pe izajya igenda ibahereza umugisha kuko ijambo ryaravuga ngo ntawayikoreye wikoreye amaboko cyangwa urubyaro rwe ngo rusabirize kuko ibimeze nk'imisozi Imana ibyitsa igakura umuntu wasika mushyira hejuru intamenyekana ikamugira ikirangirire wari mwene ngofera kitwa mwene boss ni imana n'ubushobozi bw'imana bivuga ngo ibi byose ni benshi mbo mu bo twazana ni benshi ko arabaje barwa amasida barakira arabaje barwaye za kanseri Imana akisha arabaje barabuze urubyaro ubu barimo barabyara arabantu baje barwaye indwara zo kuva abo bose barakize ubu nabakozi b'Imana bivuga ngo ni ibintu Imana yikore kuko gato impamvu nge numva nazava ku nshinga hariya ndi muntu semo Imana ingarura mu buzima muri ra minsi twavuze haruguru mu gice cya kabiri inyongera iminsi imyongerera igihe yarambwiye ngo uzavuga ukuri ukuri uzavuga ni mu rwango umuntu arapfuye uzambwiye ngo arapfuye ntuzajijishe ngo uvuge ngo abayeho kandi afite ikibazo ni nkubwa ngo abayeho ni muzima ndamwejeje ni uzavuga ukuri vuga ngo ruko kuri gene ni confident
niyo mpamvu ruzaba bose baza baraba bafite indwara za mbega ukungu kubameze baratewe shitani nuko ngo butwebwe twaracangiwe abenshi baracangiwe bakuwe mu mwuka muzima wa wundi ugereranywa n'amata bahita bahabwa imyuka vuga ngo wakoreshaga umwuka w'Imana uyu munsi yaravandiwe Haro Imana igi guha umugisha cyane buriya njyewe nemeye yuko uri umukozi w'Imana igihe twagutumiraga kuyoboka Imana TV wanga guhita uzuvuga ati iri foko mbanza gusenga Imana nkamenya nibi binyemerera kuko ntabwo bishaka kubikora ngo abantu bantu hari muri stile nk'umuntu uje kwiyamamaza ahubwo nshaka kubikora nk'umurimo w'ivuga butumwa n'ukuri Imana iguha umugisha Nanjye ndabashimiye kuko naho njya ntabanje kubaza bakunze ibyo bakamana TV uyu ni Evangeliste Carlos reka rero mu minota dusigaranye nyiguhereze utubwiriza ijambo ry'Imana gato nurangiza ndakwinginza wo kagira Imana we abantu baba baguha ibyifuzo bitandukanye uretse abagira amahirwe yo kuzaho mu cyumba bakakubona live ariko hari abandi batakubona bagukurikira baba bafite ibyifuzo nyaboneka ufata umwanya uhagije wo gusengera abantu ibyifuzo ni nayo teme y'ikiganiro numvaga tunashakaga ko uyu munsi dukorana no gufata umwanya nka guha umwanya ugasengera ibyifuzo by'abantu burya buri wese iyo yiyumvishe wa musengeye ibyifuzo ikivuzo wenda yashyize imbere y'Imana cyangwa yakubwiye ngo umufashe biragira kandi Imana igiye gusubiza abo ngabo babiguhaye burya Imana yo ntirobanura n'abatarabiguhaye babigenderamo niba usengeye umuntu kuko arwaye indwara runaka n'undi uyirwaye ashobora kubigenderamo Imana ikamukoreye igitangaza akira mikorofone murakoze cyane Imana ishimwe tunezerewe Imana mu mitima yacu kuko Imana iri kumwe natwe kandi mirimo y'Imana irimo ikoreka ndashinda banza gushimira abantu bose bakurikirana yoboka Imana TV no kuvuga ngo ni Imana yakoze ibitangaza kugira ngo itwemere kuza imbere ya kamera no kuvuga ngo rero ndabanza gushimira abantu bampaye ibyifuzo bose hari benshi barimo bambwira ngo Imana irimo irabasubiza hari nabandi tugisengera no kuvuga ngo rero tubagiye kubanza kuvugana ku ijambo ry'Imana gatoya riri hano n'ubundi mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere ku murongo wa munani hari ijambo rivuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya hose ni Samaria no kugeza ku mpera y'isi no kuvuga ngo tujye kuganira kuri ijambo ry'Imana rivuga ngo kwambara imbaraga z'Imana ugatambuka umunsi mubi bene data munkurikiye Imana ndayishimira ko yabampaye kandi nanjye ndi inshuti yanyu nkuko benshi bagiye bambwira bati tube inshuti no kuvuga ngo rero tusomye ijambo ry'Imana tujye kuvuganaho gato kuko udafite umwuka wera cyangwa se ngo ubone imbaraga ntabwo watsinda ibyino minsi muri iki gihe uwo ari we wese akunze nuko ngo byanze bikunze uko imyaka ishira niko isiri gufata intera ndende ndetse iterambere rikuba rirerire ku bantu ugasanga n'iry'umwuka baba tugahindura iterambere ry'umubiri tukarigereranya n'iry'umwuka kandi Imana uko yari rikera nikwiri ntabwo ihinduka bivuga ngo impamvu usomye ijambo ry'Imana bango cyakora cyo bazahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi bazaba abagabo bo kumpamya Yerusalemu ni Yudaya hose kugera ku mpera y'isi nuko ngo hari iby'Imana yavuze abantu wowe unkurikiye cyangwa se uzareba iri jambo ry'Imana hari icyo Imana yakuvuzeho ni cyambere nakubwira Imana yaguhumekeye mu mwuka muzima Imana ikora ibikomeye kugira ngo ubeho uyu munsi impamvu uhumeka ni ukubera Imana bivuze iki imbaraga wahawe ni nazo zituma utsinda isi nubwo waba uri umuzungu waba uri umwirabura waba uri icyuri cyo cyose Imana yaguhaye ubushobozi kuko uyu munsi Imana iravuze ngo ngwino uhabwe imbaraga emere uhabwe imbaraga Imana ikwemereye imbaraga kandi ikindi twa ngo bazahabwa imbaraga nshya umwuka wera nabamanukira bivuze ngo umuntu utara
amanukiwe n'uwo mwuka nta nta buzima afite ubuzima mvuga nubwo mu mwuka kuko abantu ubwo ubuzima ni bwose abantu turakora imibereho irahari amafaranga araboneka akazi ni kenshi ariko imibereho nshatse kuvuga nirenze ubu buzima turimo kuko uyu munsi turi mu celebrar tuni efosti de la turi mu buzima ariko ubuzima buzahinduka kuko ngo izi imbaraga zivuzwe muri bibiliya ni imbaraga z'umwuka wera ni imbaraga zazindi zizazamura umuntu akajyanwa mu bundi buzima akajyanwa muri yasi nshya yasi abera bazataha abantu bakoreye imana bivuga ngo bazahabwa imbaraga nshya umwuka wera n'abamanukira uyu mwuka arakenewe impamvu gato twama tubganira nuko ngo impamvu mubona abantu twahinduye uburyo twasengaga ibintu imana igakora ibitangaza abarwayi bagakira abantu barushye bakaruhuka abantu umuntu akirizera imana aje uwo munsi yaraje kwirebera nuko abantu bamaze guta umwuka wera bahita bajya mu myuka bivuze iki abantu bahinduye umwuka business ariko ijambo ry'Imana yavuze ngo bazahabwa imbaraga nshya lesiribrai umwuka wera n'abantu manukira kandi bazaba abagabo bo kumpamya i Samaria Yudaya i Yerusalemu kugera ku mpera y'isi bivuze iki rero kuko ngo umuntu wese ukurikirira ijambo ry'Imana ukeneye imbaraga zigukura 2019 zikakwinjiza 2020 uhumeka umwuka wera uhawe imbaraga Imana ikurinda nuko ngo uwambaye imbaraga nta murozi wagushobora gato mu buhamya nabanje gutanga navuse ko nta murozi ujye unshobora amaze imyaka myinshi impamagara umurozi usikuroga ntawe nabonye bivuze iki kuko ngo nuko nahawe izo mbaraga nkahabwa impano z'Imana iyo wahawe imbaraga ugahabwa umwuka bivuze iki iyo wahawe imbaraga ukomeza urugendo iyo ufite izi mbaraga wihana ibyaha iyo ukoze icyaha mwuka wera aragusanga akakubwira ngo gukora icyaha gusambana n'ibibi kunywa inzoga n'ibibi rero mwene data ukurikiye iyi televiziyo nuko ngo Imana irakora naho abantu babisubiza inyuma nubwo uri mu buzima bugoye nazanyira ijambo ry'Imana ivuga ngo ambara imbaraga zikusimbutse umunsi mu kuko uyu munsi mubi nta utagera wigeze kugera ku mugabo bita Yobu yari ari ahantu ari kumwe ari maganira n'inshuti bari mu birori no mu biki byose ariko haza intumwa zinamubwira ngo ariko se uziko mu rugo rwawe abana bapfuye uziko inzu yamaze kugushya uziko amatungo yawe na byose birangiye kuko ngo uyu munsi mubi ushobora kuza ukora mu kazi keza uyu munsi mubi ukaza ugasanga bya bindi wiringiraga nk'ibiri ho amamodoka meza amazu meza kuko uyu munsi mubi waje bigasanga uyu munsi n'ubundi wari uwo guseka ubaye umunsi w'imubabaro umunsi mushobora kuza wari ufite umuntu ukunda uyu muntu agata no iyo turi mu isi n'ubundi tuba dufashe igihe mu ntambara niko ijambo ry'Imana rivuga tuba muri iyi si nk'abantu bayirimo ariko tuzayivamo bivuze ngo ukajya kumva wa muntu wakundaga bakakubwira ngo runaka umuntu wakundaga runaka umugore cyangwa se umwana umugabo wawe arapfuye ugasanga wa umunsi wari uw'ibyishimo nezini maigre nubaye umunsi w'umubabano amen nuko ngo Imana ikora ibikomeye haleluya kandi igatabara nuko ngo uyu munsi mubi Imana niyo iwugusimbutse Imana irakora niyo mpamvu rero abantu tuganira ijambo ry'Imana twavusomye ijambo rivuga ngo icyakora bazahabwa imbaraga umwuka anistance umwuka wera n'abamanukira kandi bazaba abagabo bo kumpamya uvuze iki rero umuntu uri guhamya Imana 2019 ni umuntu ufite imbaraga z'Imana mu gihe abantu benshi bayobye uyu muntu aracyambaye imbaraga bisobanura ngo nta mbaraga zindi z'imyuka mibi zamushobora iyo wambaye imbaraga kanseri irakira iyo wambaye imbaraga uburwayi bwa sida burakira iyo wambaye imbaraga niyo hagiye kukubaho impanuka Imana ikora kuri feri ya yindi wabonaga yabaye amazi aliganisti de los de vulnerable ndumva nuzi umwuka wera wo kukubwira ngo nyuma y'imbaraga z'icyumugendamo haracyari feri y'Imana yafata ku buryo ubuzima wabonaga bwapfuye Imana ibuha mbega urugendo ukagomeza ukagenda uhari we
yagenewe gupfa ukabojya mu kwa muganga bitewe wacitse amaguru cyangwa se byagenze gute imana ikaguha imbaraga biturutse kuri ngo bazahabwa imbaraga nshya umwuka wera nabamanukira kandi bazaba bagabo bo kumpamya Yerusalemu Isamaria ndetse kugera ku mpera y'isi arabenshi nshima imana ko bageze mu burayi bandi bari muri Amerika abandi bari muri Asia abo bose bagenda banyandikira bantu kwa ngo hari iby'imana ariyo nawambaza ngo se kugira ngo tube nkawe byacaye nkiri mwiri jambo ry'Imana kwa ngo igisubizo nuko umuntu wese ukorana n'Imana nta ndwara nimwe mugeraho niyageze hakomeye nuko ngo jewe ndasenga nkiriza ubusa ibyo byose niho bituruka nabyo bizakomeza jewe ndasenga nkiriza ubusa nkegerana n'Imana ikamvugisha bene data rero nzagaruka tuvugane ijambo ry'Imana mwanyu rambuye ariko nari mfite intego ivuga ngo ambara imbaraga zigusi imbutse umunsi mubi uyu munsi mubi na utageraho numa mungiye gusengera abantu baboshywe n'ibibazo ntambara nyinshi ibigeragezo byinshi uyu munsi mubi n'ubundi nukugera usanga wambaye imbaraga ibintu byose bizarangira nusubira inyuma mu buhamya natanze uzasanga Imana arabanye nanjye kandi isimbutse umunsi mubi ubu ndi mu buzima bw'amashimwe reka rero nsengere nubashye umuntu wese wansabye kumusengera ndetse n'undi uzabona iri jambo ry'Imana na akabasha gufashwa naryo n'ukuri ndagira ngo ngusengere imana ubuzima urimo uyu munsi imana igusimbutse umunsi mubi mu izina rya Yesu abari bapfuye imana basimbutse uyu munsi mubi abari bagiye kugurishirizwa ibyabo bitewe n'impamvu imana basimbutse umunsi mubi abantu bari barambuwe ibyabo n'instance imana ibagarurire ibyabo mu izina rya Yesu abantu bari barabusura ubyaro uyu ni umunsi mubi umunsi abantu baguseka n'umunsi bavuga ngo urashoboye uzashobora iki reka tugusengere imana ubaha imana kandi ubaha imana dusenge tujye kugusengera tubwire imana ngo mana simbutsa aba bantu umunsi mubi imana basubirize ibyifuzo hari benshi cyane basabye kubasengera reka dusenge uracyari ya mana tonai mini fostise brana within a do instance uri imana ibasha gusimbutsa umuntu umunsi mubi igihe byari bikomeye kwa Petero ari mu nzu y'imbohe bibwiraga ko bamushoboye wakoze ibitangaza onitayingi de donasi fosible igihe anidometai bari bagiye kumwishimishaho ku munsi mukuru Herode agiye kumugirira nabi uri Imana yamukuye kuri uwo munsi mu babitorero basenze na mieto libonesiri brini fosire galo detai umukura muri buri buzima bwo gupfa nyamara ukingura imiryango yango ava mu nzu y'imboye kuko hari umusimbukije umusimu abasengaga bona igisubizo nanjye nsengeye uyu muntu waruboshywe wa mbere yaraboshywe n'ibya yaraboshywe no kuryamana n'inyamaswa yaraboshywe n'ubusambanyi uyu muntu ndamusengeye mbaraga z'ibyaha zipfe monique de nostize mene dotala bone fosire de da uyu ndamusengeye izi mbaraga za karande zamushyiraga mu bya abafite ibya byo kunywa amayoga izi mbaraga turazicyashye mu izina rya Yesu waravuze ngo umutima wanduye uyu nguyu ntuneze nukunezeze kandi uravuga ngo abantu imiti nenoge ni minifo imiti mubana nayo ni imitima yemeye kubana nawe ndamusengeye umuntu nakurwe muri ibi bya mwidonekita mu izina rya Yesu Kristo kandi uyu muntu wari wararuhijwe n'ibya byo kwikinisha n'ibi byose ndamusengeye ngo umukure mu rupfu nebonine da uru rwobo rusibe mu izina rya Yesu aba bari barabuze urubyaro bari bararozwe n'imiryango abandi barozwe n'amafamiye abandi barogwa n'isi abandi shitani ne monikita abatenozamoa abateza kuri binifo gutwita inda zikavamo mpagaze kodisibi mbere yawe mwami ndabasengeye mbaraga zawe Kristo nisinikita wininga zibyara aba badayimoni bakuramin imyuka twamenye kwikuzimu bohereza imyuka yo gukuramo ina ariko izi mbaraga ndazicya toka katika jinara Yesu mukango niziniya bonita riseregro mwamu witeka jya muri aba babyeyi babyara abana kandi aba bana babe bazima aba bana baba bahungu baba bakobwa bazavukana ubuzima abashitani arajya guteza kubyara ibimuga mu izina rya Yesu ndabasengeye mbaraga zawe Kristo shenodiniya kota
singre no die ababari barabuze ibyangombwa nibabibone mu izina rya Yesu ababarogwaga ababarozi turabacyaye mu izina rya Yesu jambo ryawe riravuga ngo umurozi kazi ntukareka abaho ne bonne qui donesti faudra donestance uri imana ndagushimiye imana urakoze ngaho girira neza umuntu wese kandi uwaduha ibyifuzo ari wese abari mama denu bishyurire abantu bafite ibibazo byinshi abantu bagenda bajya bavunagurika naba baterwa n'amahembe akabaca imigongo abangaba barwaye za kanseri abarwaye sida abarwaye imitwe aba nevozime abarwaye ibisazi abatekereza bakajya kure abashaka kwiyahura nirukanye idaimoni yateye isi yo mokiri manda kwiyahura abantu basigaye aba bazimu babatera bakabateza kwiyahura iyi myuka mibi ndayivumye mu izina rya Yesu imbaraga tusome zigende zibagereho bambara imbaraga nshya babona imbaraga nshya bambare sebra urakoze mana ndagushimiye uri imana igira neza nasengeraga buri wese nuwaduha ibyifuzo nutarabiduha wowe wese umugirire neza ndagushimiye kuko turi imbere yawe kandi tuzagaruka imbere yawe tugushima wari wese tuzumba ubuhamya bwe bw'ibyo wakoze urakoze mu izina ryawe Yesu Kristo amen, amen. Bakunzi b'Iyobokamana TV nkuko nyine mwabyumvishe uyu ni umukozi w'Imana Karosi warurimo atubwiriza ijambo ry'Imana ndetse anafata umwanya wo gusengera ibyifuzo bitandukanye mu bamwagiye mu muhereza reka rero turimo tugana ku musozo nyine yongere atwibutse nimero ya telefone kugira ngo abamushaka bajye babasha kumubona ndakoze cyane telefone zanje ne 0783 5303 iyo ni MTN iri no kuri WhatsApp ndetse na Tigo ni 0782 8182 500 nayo iri kuri WhatsApp umuntu wese unkeneye ni ndamutse ntari mu murimo w'Imana cyangwa sahandi ndamwakira kandi nkamusengera dufite amashimwe menshi yuko Imana iri gukora ibikomeye amen reka rero tubashimire cyane kuba mwakurikiye iki kiganiro kwagiranaga na Evangeliste Carlos bye bye